Mu birebana n'ubuzima, u Rwanda ruhangayikishijwe n'indwara z'ubuhumekero nk'umusonga n'izindi kubera ko ziza imbere mu zica abana cyane mu gihugu. Mu Rwanda umubare w'abana bapfa bari munsi y'imyaka 5 buri mwaka uri hagati y'ibihumbi 13 n'ibihumbi 15. Ubwo bivuze ko umwana umwe muri 25 cyangwa se abana 40 mu bana igihumbi mu Rwanda bapfa batarageza ku myaka 5 y'ubukure. Igihangayikishije kurushaho nuko abenshi muri aba bana bicwa n'umusonga. Muri rusange RBC ivuga ko mu ndwara zibasira abana zihangayikishije cyane kubera ko zica benshi bari munsi y'imyaka 5. Iziza ku mwanya wa mbere ari indwara z'ubuhumekero, hakaba higanjemo indwara y'umusonga. Umusonga ni indwara ifata mu bihaha by'umuntu cyane cyane abana, ikabatera guhumeka nabi, akagira umuriro mwinshi ndetse akaba yakurizamo n'urupfu. RBC ikavuga ko umusonga ushobora guterwa no ku mwana yahumeka umwuka wanduye, isuku nke ndetse n'imihindagurikire y'ibihe. Indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ntabwo zibasira abana gusa. Reka tuvuge nko mu mujyi wa Kigali. Uko abatuye muri Kigali bagenda biyongera, niko umwuka mwiza wo guhumeka ugenda ugabanuka bitewe n'uko imyubakire y'inzu zo guturamo n'ibindi bikorwa remezo bituma amashyamba atemwa. Iki kibazo kikaba kiri mu bituma inzego z'ubuvuzi zakira abarwaye indwara z'ubuhumekero benshi, bikanateza imyuzure ihombya benshi n'igihugu muri rusange. Urugero, nko mu 2023 mu mujyi wa Kigali habonetse abantu 471,171 bivuje indwara z'ubuhumekero mu mavuriro atandukanye. Abangaba bagize 9% by'abivuje indwara z'ubuhumekero mu gihugu bose muri uwo mwaka. Mu 2022 mu gihugu hose abantu twagiye kwa muganga twari 11,501 n'abantu 888. Muri twe 38% bivuje indwara z'ubuhumekero. Ibi ni bigaragaza ko duhumeka umwuka wanduye, bikaba bibi cyane muri Kigali. Bivuze ko igabanuka ry'amashyamba ari ikibazo gikomeye. RBC ivuga ko hari ubushakashatsi bwerekana ko imibare y'abandura indwara z'ubuhumekero yagiye izamuka kubera ko kuva mu 2012 kugera mu 2015 abivuje izi ndwara mu gihugu hose bavuye kuri 1,628,028 n'abantu 321 bagera kuri 3,331 n'abantu 300, kandi 13% muri aba izi ndwara bazitewe no guhumeka umwuka uhumanye. Ubu bushakashatsi kandi bunagaragaza ko mu 2012 abantu 2,200 bapfuye mu gihugu hose bazize indwara zifata mu myanya y'ubuhumekero. Mu mwaka wa 2023-2024 u Rwanda rwakoresheje miliyoni 7,500 by'amadolari y'Amerika mu gushyira mu bikorwa gahunda yo kuvura indwara z'ubuhumekero harimo n'igituntu. Ibi bikagaragaza ko amashyamba yagira uruhare mu kuzana umwuka mwiza, bityo indwara zifata mu myanya y'ubuhumekero zikagabanuka ndetse n'ikiguzi cyo kuzivura kikagabanuka. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Ku itariki ya 28 y'ukwezi kwa 11 muri uyu mwaka wa 2025 mu nama y'abaministre, Minisiteri y'Ibidukikije yatangaje ingamba z'igihugu zivuguruye zo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe, zigaragaza uburyo igihugu kizakomeza guhangana n'imihindagurikire y'ibihe, kugabanya imyuka ihumanya ikirere ndetse no guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe kugeza mu mwaka wa 2035. Ibizibandwaho muri izi gahunda ni ibirebana no kubaka ubudahangarwa. Ni ingamba zihamye zo kurwanya imihindagurikire y'ibihe hagamijwe kurinda abantu, ibikorwa remezo n'urusobe rw'ibinyabuzima ingaruka zikomoka ku mapfa, imyuzure, inkangu ndetse n'imvura itagwira igihe. Bikizerwa ko ibi bizateza imbere imibereho myiza mu turere twose tw'igihugu. Hazibandwa kandi ku kugabanya imyuka ihumanya ikirere. Intego ikaba ari ukugabanya iyi myuka ihumanya ikirere ku kigero cya 53% mu 2035. Iyi myuka ihumanya ikirere izagabanywa mu rwego rw'ingufu, ubwikorezi, ubuhinzi, inganda n'ibirebana no gucunga imyanda. Hashyizweho kandi urubuga rwita ku mihindagurikire y'ibihe n'iterambere ruzajya ruhuza ibikorwa ku rwego rw'igihugu, ishoramari rikenewe n'ubufatanye mpuzamahanga hagamijwe gukusanya ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa izi ngamba. Nshuti bakunzi mudukurikiye, muri iki kiganiro twateguye ku bufatanye na Minisiteri y'Ibidukikije binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA, tugiye kuvuga ku guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Turavuga kuri zimwe mu ngingo zaganiriweho mu nama mpuzamahanga ya 30 ku ihindagurika ry'ikirere iherutse kubera Belém muri Brazil. Turavuga ku byo u Rwanda rwasangije amahanga muri iyo nama. Turavuga ku byo rukora mu kurwanya ihindagurika ry'ibihe ndetse n'ibirimo gukorwa birimo gupima ibinyabiziga ngo harebwe ingano y'imyuka yanduye buri kinyabiziga gisohora. Turavuga ku ngaruka zatugeraho twese uko twakabaye haramutse hatitawe ku guhangana n'ihindagurika ry'ikirere, by'umwihariko kwandura k'umwuka duhumeka. Tubahaye ikaze.
kwezi kwa 11 k'uyu mwaka wa 2025 kuva ku itariki ya 10 kugera ku ya 21 abakuru b'ibihugu na za guverinoma, abakuriye inzego zishinzwe kurengera ibidukikije, imiryango mpuzamahanga itari ya leta n'abandi benshi barenga 60,000 bamaze iminsi 10 mu marembo y'ishyamba rya kimeza riruta ndi yose ku isi Amazon, ni mu mujyi wa Belém muri Brazil. Bamaze iminsi 10 bavuga inkuru zishobora gutera ubwoba kubera ko bavugaga ibishobora kuzatubaho ubushyuhe bw'isi nibukomeza kuzamuka. Gusa bananyuzagamo bagashinjanya abakene, bagashinja abakire kuba aribo banyira bayazana mu gutuma isi ikomeza gushyuha, ndetse bakababwira ko bagomba kugira amafaranga babaha kubera ko ingaruka z'ibikorwa by'abakire zangiza ubuzima bw'abakene kandi nta ruhare babigizemo. Abayobozi benshi bamaze iminsi yose basaba bagenzi babo kuvuga gake ahubwo bakibanda ku bikorwa. Gusa birasa naho guhuza kw'ibihugu kubirebana n'ihindagurika ry'ibihe ndetse n'inzira zo kurirwanya bitazapfa koroha, kubera ko nk'ubwo muri iyi nama bimwe mu bihugu byohereje intumwa zigizwe n'abantu bo ku rwego rwo hasi mu buyobozi ku buryo nta byemezo bafata. Ibindi bihugu byo ntibyanyiriwe byohereza intumwa, nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika aricyo gihugu kirusha ibindi kwanduza ikirere ku isi, ntabwo zari zihagarariwe rwose muri iyi nama, nta muntu wazo wari uhari. Muri iyi nama umuryango w'abibumbye wibukije ibihugu by'abari bitabiriye iyi nama ko akazi kabo atari ukwitana ba mwana, ko akazi kabo atari ukurwana hagati yabo, ahubwo ko akazi kabo ari ukurwanya ihindagurika ry'ibihe. Umwanzuro ukomeye aba bayobozi batashye bafashe nuwo bise Belém Package. Ni umwanzuro usaba ibihugu byose gufatanyiriza hamwe mu kwihutisha ibikorwa byo kurwanya ihindagurika ry'ikirere no gushyira mu bikorwa ibikubiye mu masezerano ya Paris. Aya masezerano ya Paris ni amasezerano yashyiriweho umukono i Paris mu Bufaransa, birumvikana ni mu 2015, agategeka ibihugu by'isi gukora ku buryo igipimo cy'ubushyuhe bw'isi kitarenga °C 2 byaba byiza, ntizirenga 1.5 ugereranije n'ubushyuhe isi yari ifite mbere y'uko inganda ziza. Aya masezerano yasinyiwe mu nama mpuzamahanga ku ihindagurika ry'ikirere ya 21 COP21. Ibihugu 196 byasinye aya masezerano byemeza ko bigiye gukora ibikorwa bizatuma tugera mu mwaka wa 2100 ubushyuhe bw'isi butarenze °C 2 ugereranije n'uko isi yari ishyushye mbere y'iterambere ry'inganda. Banavuga ko nibishoboka bazakora ku buryo izi °C zitazarenga 1.5. Bavuga ko ubushyuhe burenze ubu bwatugiraho ingaruka zikomeye twese uko twakabaye. Bari bihaye intego yo gukora ibyitwa neutralité carbone cyangwa se net zero emission nkuko babivuga. Ibi ni ugukora ku buryo ingano y'imyuka ihumanye yoherezwa mu kirere igendana n'ibikorwa byo gufata iyo myuka cyangwa se kuyibuza kujya mu kirere. Ubwo ni ukuvuga niba mufite inganda nyinshi n'ibinyabiziga byinshi mu gihugu cyanyu, muba mutegetswe kongera ibifata iyo myuka nko gutera amashyamba menshi. Muri iyi nama ya COP30 iherutse kubera muri Brazil, u Rwanda rwagaragarije ibihugu by'isi ko rumaze kugera kuri 81% by'intego zo kugabanya imyuka ihumanya ikirere, kandi ibingibi ngo rwabigezeho rudasabye ubufasha bwo hanze. Ikaba intambwe ikomeye cyane yerekana ko imbaraga z'igihugu n'amategeko yacyo ahamye kubirebana no kurengera ibidukikije. U Rwanda kandi rwagaragarije abitabiriye ibyo biganiro gahunda y'imyaka 10 rwihaye yo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Umuyobozi wungirije w'ikigo Rema Bwana Faustin Munyazikwiye yatubwiye ibikubiye muri iyo gahunda y'imyaka 10 u Rwanda rwamurikiye abitabiriye iyo nama. Muri iyo gahunda izwi ku izina rya National Determined Contribution harimo ibintu bigera muri 4 by'ingenzi. Icya mbere harimo intego nyamukuru aho igihugu cyiyemeje kuzagabanya imyuka yangiza ikirere ku kigereranyo cya 53% bitarenze 2035 ugereranyije nuko twakora ibikorwa byacu tutitaye ku mihindagurikire y'ibihe. Ikindi cya kabiri gikubiyemo nuko muri oro kubaka ubudahangarwa ku bice bitandukanye by'iterambere ry'igihugu cyacu, sectors zitandukanye. Dufite ibikorwa binini bigera kuri 24 bikubiye muri sectors zitandukanye, harimo gucunga neza umutungo kamere w'amazi, mu buhinzi, ubutaka, amashyamba, gucunga neza imyanda, harimo kandi nanone ibigendanye n'ubwikorezi, harimo kandi nanone ingamba zigendanye n'amashanyarazi n'ingufu muri rusange.
uburyo twakubaka ubudahangarwa muri ibyo bice by'iterambere ry'ubukungu. Ikindi gikubiyemo muri igenamigambi ni uko aribwo bwa mbere dushyizemo noneho n'ibindi bintu bisanzwe tutari dusanzwe dushyiramo, harimo ibirebana n'iterambere rya gender, iterambere ry'ibitsina byombi, cyangwa se tukareba n'ibindi biri cross cutting, harimo uburyo migration ikorwa bitewe n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe n'ibindi bitandukanye. Ibyo nibyo bikuyemo nyamukuru, ariko noneho igikomeye muri byose ni uko kugira ngo ibyo byose bizagerweho, ari nacyo cya kane, ni uko muri iyi igenamigambi twifuza kuzashora imari ingana na miliyari 12 z'amadolari kugira ngo tubashe kugabanya iyo myuka yangiza ikirere ku kigereranyo cya 53%, kandi tubashe no gushyiraho izo ngamba zo kubaka ubudahangarwa kuri sekta zitandukanye. 97% by'abahanga bakora ubushakashatsi ku birebana n'ihindagurika ry'ikirere bemeza ko isi yacu irimo gushyuha cyane bitewe n'ibikorwa tuyikoreraho ijoro n'amanywa. Kugira ngo twumve uruhare rw'abantu muri uku gushyuha kw'isi, ni ngombwa gutekereza ku gikorwa kimwe kiri karemano gishingiye ku mikorere n'imiterere y'isi, igikorwa cyitwa effet de serre. Dore uko bigenda: iyo izuba ricanye rikagera hano ku isi, imirasire yaryo igera ku butaka, ubutaka bugashyuha, bugasubiza mu kirere bumwe mu bushyuhe bwakiriye buvuye kuri rya zuba. Ikibazo ni uko mu kirere hari uruhurirane rw'imyuka irimo witwa dioxyde de carbone, methane, protoxyde d'azote n'indi. Iyi ni imyuka bita gaz à effet de serre. Iyi myuka iri hejuru yacu mu kirere, ikibazo cyayo ni uko iyi si yohereje ubushyuhe mu kirere, iyi myuka irabufata ikabubuza gukomeza ngo bujye mu kirere, yo ihita ibugarura hano ku isi, ari nabyo bituma dushyuha cyane. Ibi nibyo bita effet de serre. Uri muribaza rero aho ibikorwa bya muntu bizira muri iki kibazo. Ibikorwa dukora bibyara imyotsi nk'inganda, ibinyabiziga tugendamo bikoresha mazutu na essence bisohora ibyuka bihumanye cyangwa se ibyotsi, imyotsi ituruka mu buhinzi bwa kijyambere, itemwa ry'amashyamba n'ibindi bikorwa byacu byose bituma iyi myuka twavugagaho mu kanya ibuza ubushyuhe kuzamuka yiyongera mu kirere. Imyinshi mu myuka twohereza mu kirere ni dioxyde de carbone na methane. Iyi myuka iragenda ikirunda mu kirere ikagera ku rwego rwo hejuru mu bwinshi. Nk'iyi CO2 ariyo dioxyde de carbone, ingano yayo yavuye ku byitwa ppm cyangwa se parti par million 270 mu mpera z'ikinyejana cya 19 igera kuri parti par million 400 uyu munsi. Parti par million ubwo bivuze ingano y'iyo gaze ibiri mu mwuka usanzwe duhumeka. Kuva nibura mu myaka 800 ishize, uyu munsi nibwo dufite iyi gaze nyinshi mu kirere. Ingaruka zabyo nuko effet de serre yiyongera, nukuvuga ingano y'ubushyuhe izi gaze zitangira zibuza kuva ku isi ikomeza kwiyongera. Umva imibare, bavuga ko ingufu z'umurengera umuntu yohereza mu kirere uyu munsi zingana nuko wafata bomba atomike nto 3 ukajya uzituritsa buri segonda. Ingaruka zibi ntizigira ingano. Mbere na mbere hari izamuka ry'ubushyuhe hano ku isi. Uyu munsi ubushyuhe bwa hano ku isi bwiyongereho dogere Celsius ziri hagati y'imwe n'igice kimwe n'imwe n'ibice bitatu kuva mu mpera z'ikinyejana cya 19. Mwibuke mu masezerano ya Paris biyemeje kutazarenza dogere Celsius 2 nibura mbere y'umwaka wa 2100. Byaba byiza ntibarenze 1.5. Ikigaragaza ubushyuhe turimo ni uburyo muri bimwe mu bihugu hanyuzamo hakaba ibyitwa canicule. Igihe cy'ubushyuhe bukabije aho bamwe mu barwayi n'abageze mu zabukuru bapfa bishwe n'ubushyuhe. Ubushyuhe nk'ubu bwajyaga bwibasira nibura 1% by'umubumbe w'isi, ariko uyu munsi bwibasira 10% by'ubuso bwose bw'isi. Byemezwa ko ingano y'imyuka twohereza mu kirere uyu munsi iramutse yikubye kabiri mbere yuko tugera mu mwaka wa 2100, ubushyuhe bw'isi bwa bumaze kwiyongeraho dogere Celsius 4.5. Aha ngaha twaba twenda kugurumana. Ubushyuhe bw'isi buramutse buzamutseho dogere Celsius 4.5, habaho ingaruka zibabaje kandi zidashobora gusubira inyuma, zirimo izamuka rikabije ry'amazi y'inyanja, kuzima k'ubwoko bwinshi bw'ibinyabuzima, ubwinshi n'ubukana bw'ibiza nk'imyuzure, amapfa n'ibindi, hamwe no gusenyuka k'uburyo bwo kubona ibiribwa ku bantu n'ibindi binyabuzima, byatuma ibice byinshi by'isi bitabasha guturwamo. Ubutayu bwakwiyongera mu bice bitandukanye by'isi.
imijyi yo ku nkombe z'inyanja yakwangirika burundu, indi ikarengerwa kubera ko amazi y'inyanja yazamuka. Ubushyuhe bukabije mu bihe by'impeshyi bwaba bwica abantu badafite uburyo bwo gukonjesha inzu zabo. Ahantu henshi hasanzwe hari ibimera byavaho, ndetse ubutaka ntibusigarane uburyo bwo gutunga ibinyabuzima. Guhinga byahinduka ikibazo, bikaba byatera imiryango gusuhuka ku bwinshi no gushyamirana bapfa amazi n'ibiribwa. Niyo urimo kwibaza uburyo izamuka ry'ubushyuhe ryatuma amazi y'inyanja yiyongera aho kugabanuka, dore uko byagenda. Uko isi irushaho gushyuha, urubura rusanzwe ruri ku mpera z'isi zombi, y'epfo n'iya ruguru, rurashonga. Amazi yose arugize agatemba ajya mu nyanja. Uko ajya mu nyanja, birumvikana inyanja zirazamuka. Ibice byose by'isi birimo urubura birimo 68.7% by'amazi meza yose ari ku isi. Birumvikana aya ngaya yagiye mu nyanja, inyanja zahita zuzura. Kuva mu 1993 kugera mu 2019, buri mwaka amazi y'inyanja zo ku isi yazamukagaho 3.3 buri mwaka. Hagati y'umwaka wa 2014 n'2024, inyanja z'isi zatangiye kuzamukaho 4.4 buri mwaka, byose biturutse kuri kwa gushonga k'urubura amazi yararugize akajya mu nyanja. Mu kinyejana cyose ingano y'amazi y'inyanja yazamutseho santimetero 20. Hatagize igikorwa, aya mazi yaba yarazamutseho metero yose mbere yuko tugera mu mwaka wa 2100. Ibirwa bito biri mu nyanja ya Pacifique ndetse n'iy'Abahindi, ibirwa nka Maldives, nibyo bishobora kuzaba ibya mbere mu kurengerwa tukabibura burundu, aho byahoze hakaba mu nyanja. Indi ngaruka igaragaza ihindagurika ry'ikirere ni uburyo imvura igwamo. Mu bice by'amajyaruguru y'isi hateganywa imvura nyinshi kurenza yari isanzwe. Mu bice bisanzwe bibamo imvura nke ho hateganyijwe ko iyo mvura nayo izashiraho. Ahari ubutayu hakiyongera, ahandi bukavuka. Ibi byose byatangiye kugaragara ndetse na hano mu Rwanda. Buri mwaka mu Rwanda, cyane cyane mu ntara y'Uburengerazuba, haba imyuzure mu bihe bitandukanye, ariko ikomeye yabaye mu 1997, mu 2001, mu 2006, mu 2007, mu 2008, mu 2009 n'2012. Ingaruka z'ibi twese turazizi: n'iyangirika ry'ibikorwa remezo, impfu z'abantu n'amatungo, inkangu, kwangirika k'ubuhinzi ndetse no kwangirika kw'ibidukikije. Hari kandi ubwiyongere no gukwirakwira kw'indwara ziterwa n'amazi mabi byagaragaye ahantu henshi. Hari ibura ry'ibiribwa naryo rigira ingaruka ku buzima, cyane cyane ku bafite amikoro make n'intege nke, nk'abagore batwite, abakuze ndetse n'abana bato. U Rwanda rufite umutungo kamere w'amazi menshi, nk'isoko ya Nile iva mu misozi miremire, ibiyaga bigera ku 101 n'ibishanga 860 bingana na 16% by'ubutaka bwose bw'igihugu. Igabanuka ry'umutungo w'amazi ryagaragaye cyane mu ntara y'Uburasirazuba. Imwe mu mpamvu zitera iki kibazo cy'amazi ni imihindagurikire y'ibihe. Ibi kandi bikagira ingaruka zikomeye cyane ku rusobe rw'ibinyabuzima. Ibimera bitandukanye ndetse n'inyamaswa bigorwa no kwihanganira imihindagurikire y'ibihe. Ibinyabuzima byinshi byo ku butaka, mu bishanga no mu nyanja byatangiye kwimukira ahantu hashya. Ubwoko bumwe na bumwe bw'ibimera n'inyamaswa bwatangiye kugerwaho n'ibyago byo kuzima niba ubushyuhe bw'isi bukomeje kwiyongera mu buryo butagenzuwe. Mu gihe habaye umwuzure cyangwa se amapfa, umusaruro w'ubuhinzi uba muke, bikagira ingaruka zikomeye cyane, bigatera igwingira ku bana kubera imirire mibi, ariko no ku bakuru nuko barasonza. Kwangirika k'umutungo n'ibikorwa remezo n'ubuzima bw'abantu bitwara amafaranga menshi muri sosiyete no mu bukungu. Nk'ubu hagati y'umwaka wa 1980 n'2011, imyuzure yibasiye abantu barenga 5,500,000 kandi yateye igihombo cy'ubukungu kirenga miliyari 90 z'amayero. Ikigo gikora ubushakashatsi kuri gahunda zitandukanye za leta, IPAR, gitangaza ko abakora ubucuruzi buciriritse bahomba miliyoni 178,200 by'amafaranga y'u Rwanda buri mwaka biturutse ku myuzure. Abibasirwa cyane ngo ni abakorera mu duce twa Nyabugogo, Gatsata n'ahandi. Mu bushakashatsi bwakozwe n'iki kigo, abagera kuri 74% babajijwe bavuze ko bigeze kujugunya ibicuruzwa byangijwe n'umwuzure, mu gihe 28% bavuze ko ibikenewe mu gukumira iyo myuzure, by'umwihariko mu guhangana n'ingaruka zayo, batabyigondera. Umujyi wa Kigali uvuga ko wakoresheje miliyari 7 na miliyoni 700 z'amafaranga y'u Rwanda mu gutunganya ruhurura ya Mpazi ica iruhande rwa gare ya Nyabugogo ndetse n'ibiraro byakozwe. Ibyatumye imyuzure igabanuka, abacururiza muri ako gace bariruhutsa. Umujyi wa Kigali kandi wakoresheje miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda mu kwimura no kubakira bari bugarijwe n'imyuzure yaterwaga n'umugezi wa Mpazi, hagamijwe kurinda ubuzima bwabo. Umujyi wa Kigali uvuga ko uteganya gukoresha hagati ya miliyoni 100 na miliyoni 150 z'amadolari mu kuvugurura gare ya Nyabugogo ngo ijyane n'igihe kandi igira ubudahangarwa ku myuzure yo muri kare ya gace. Uyu mujyi kandi
uvuga ko washoye miliyoni 1 y'amadolari yo gutegura igishushanyo kizatuma amazi y'imvura adateza imyuzure mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Iyo bavuga ibishobora kuzabaho mu myaka igiye kuza kubera ihindagurika ry'ikirere, wumva byumvikana nk'inkuru mbi cyangwa se inkuru iteye ubwoba. Afurika byitezwe ko izaba imwe mu migabane izahura n'ingaruka zikomeye z'ihindagurika ry'ibihe, zirimo kwiyongera kw'amapfa, imyuzure n'inkubi z'imiyaga zikomeye zizabangamira cyane ubukungu bw'ibihugu ndetse n'ubuzima bw'abantu. Kimwe mu bizatera ibi ni ahantu Afurika iherereye ku mubumbe w'isi. Ubusanzwe Afurika ni umubumbe ushyuha kurusha iyindi, ariko byitezwe ko umuvuduko w'ubushyuhe bwayo uzikuba inshuro 1.5 kurusha ahandi ku isi, nk'uko biteganywa n'ikigo cya ONU gihuriweho na leta zitandukanye gikurikiranira hafi ihindagurika ry'ibihe, UN's Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC. Dore zimwe mu ngaruka zikomeye ikigo IPCC giteganya ko ihindagurika ry'ibihe rishobora kuzagira kuri Afurika. Ingaruka zikomeye zizaba ku buhinzi. IPCC ivuga ko izamuka ry'ibipimo by'ubushyuhe n'imvura zitezwe bizatuma abahinzi bibagora guhinga imyaka imwe n'imwe nk'ingano, umuceri n'ibishyimbo. Ngo mu mwaka wa 2150 birashoboka cyane ko umusaruro w'ibigori muri Zimbabwe no muri Afurika y'Epfo wazagabanukaho 30%. Bamwe mu bahanga bakomeye mu ihindagurika ry'ibihe bakoresheje imibare itangwa na IPCC bateganya ko mu mwaka wa 2100 ibihugu bya Chad, Niger na Zambia bishobora kuzahagarika guhinga burundu kubera ihindagurika ry'ibihe. Ibi rero byaba biteye ubwoba cyane kubera ko banki y'isi ivuga ko abantu 2 muri 3 muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara bakora umurimo w'ubuhinzi. Gusa nanone hashobora kuboneka amahirwe mashya mu birebana n'ubuhinzi. Ihindagurika ry'ibihe rishobora kwangiza bimwe, ariko ku rundi ruhande hakaza andi mahirwe adasanzwe kuri bamwe. Mu gihe bitaba byoroshye cyane guhinga ibigori muri Afurika y'Amajyepfo, bishobora koroha kubihinga mu turere twigiye hejuru two muri Afurika y'Uburasirazuba, mu bihugu nka Ethiopia, Kenya na Tanzania. Nubwo muri rusange ishusho y'ubuhinzi bw'ibinyampeke ku mugabane wa Afurika itaboneka neza mu myaka iri imbere ugendeye ku biteganywa na IPCC, ihindagurika ry'ibihe nirituma guhinga ibigori mu turere tumwe na tumwe bidashoboka, abadutuye bashobora kuzahinga ibindi bihingwa nk'imyumbati, ibihingwa byihanganira cyane izuba n'ibura ry'imvura. Ibura ry'ibihingwa kubera ihindagurika ry'ibihe rishobora kuzagira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'abantu. IPCC ivuga ko muri Mali muri uyu mwaka wa 2025 abana 250 bahuye n'ibibazo byo kubona indyo yuzuye, ibyatumye badakora neza. Nubwo umubare w'abantu bafite ikibazo cy'indyo yuzuye muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara ugenda ugabanuka, aho umuntu umwe muri 4 atabona indyo yuzuye, muri rusange bariyongereye kubera kwiyongera kw'abaturage. Mu myaka ya 2050 umubare w'abatuye muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara byitezwe ko uzikuba inshuro zirenga 2 bakagera kuri miliyari 1 na miliyoni 900. Ibi ngibi bishatse kuvuga ko Afurika izaba ifite abantu benshi bo kugaburira. Ikindi nuko indwara zishobora kuziyongera. Icyegeranyo cya IPCC kivuga ko imibu itera malaria ishobora kuzagera mu bihugu itabonekagamo, ibihugu biri ku butumburuke bwa metero 2000 uvuye ku nyanja. Ibura ry'amazi rizagira ingaruka zikomeye cyane ku buhinzi, rituma indwara ziyongera kandi ritume ibibazo by'ibura ry'umuriro w'amashanyarazi bikara. Ibura ry'imvura mu gihe kiri imbere rizagira uruhare rukomeye cyane mu bibazo bishingiye ku mazi. IPCC irateganya ko imvura byitezwe ko izagabanuka mu turere twa Afurika y'Amajyaruguru no mu duce tumwe na tumwe twa Afurika y'Amajyepfo. U Rwanda narwo mu mibereho yarwo rushingira cyane ku mutungo kamere warwo uri mu butaka, amazi n'amashyamba. Abarenga 2/3 by'abaturage bose bakora ubuhinzi, ubworozi, ibirebana n'amashyamba n'ubukerarugendo kugira ngo babone ibyo kurya buri munsi. Gusa ingaruka zihindagurika ry'ibihe zikomeje gusubiza inyuma ibyo u Rwanda rwari rumaze kugeraho mu bukungu mu myaka ishize. Mu rwego rwo guhangana n'ibibazo byiyongera by'ihindagurika ry'ikirere bigira ingaruka ku bukungu, u Rwanda rwashyizeho ingamba zigomba gushyirwa mu bikorwa na buri wese. Zimwe muri zo zirimo nk'uko guhera mu kwezi kwa 8 muri uyu mwaka abatunzi ibinyabiziga batangiye kujya bapimisha ingano y'imyotsi bisohora. Icyemezo cyo gupima imyotsi y'ibinyabiziga cyaje nyuma y'uko ibipimo by'umwuka abantu bahumeka mu Rwanda byakomeje kugaragaza ko wanduye. Ibintu bigira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'abantu, cyane cyane ku izamuka ry'indwara zifata mu myanya y'ubuhumekero. Mu Rwanda indwara z'ubuhumekero ziterwa n'umwuka wanduye ziza ku mwanya wa 2 mu zihitana abantu benshi. Umwuka abantu bahumeka mu Rwanda wanduye ku gipimo gikubye inshuro 5 ikigenwa n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ko gishobora kwihanganirwa. Rema ikagaragaza ko umwuka wo mu Rwanda ugaragaramo utuvungukira tw'umukungugu twitwa PM2.5. Utu tuvungukira twa PM2.5 tuva mu myotsi y'ibinyabiziga tugira ingaruka ku buzima bw'abantu. Utu dukungugu tutagaragarira ijisho, iyo umuntu aduhumetse tugera mu bihaha no mu miyoboro y'amaraso bigatera indwara z'ubuhumekero n'iz'umutima. Mu gutangiza ibikorwa byo gupima imyotsi y'ibinyabiziga,
rema yavuze ko ibinyabiziga byose bikoresha esanse, mazutu n'ibikoresha esanse n'amashanyarazi, ibyitwa hybride, ari byo bizajya bipimwa imyotsi. Abatunzi ibinyabiziga basaba umunsi wo gusuzumisha ibinyabiziga banyuze ku rubuga rwa irembo nk'uko bisanzwe, bakishyura ikiguzi cyo gusuzumisha ibijyanye na mekanike n'icyo gupimisha imyotsi. Gusuzuma ibi binyabiziga bikorwa mu buryo busanzwe kuri controle technique, aho polisi ikomeza kugenzura imodoka, ariko hakabaho n'ahandi rema igenzurira umwuka uhumanya w'ikinyabiziga. Imibare igaragaza ko mu Rwanda moto zihariye 47% by'ibinyabiziga bisohora imyuka ihumanya ikirere, ari nabyo byatumye hatangira gushyirwaho ingamba zo gushishikariza abantu gukoresha moto zidakoresha esanse ahubwo zikoresha amashanyarazi. Mu gupimisha imyotsi, moto yishyura amafaranga 16,638. Mu gihe itabashije kubona icyemezo kubera imyuka myinshi ihumanya isohora, umuntu yemerewe kujya gukosoza ibyo bibazo agasubira gupimisha mu byumweru 2 uhereye igihe isuzuma rya mbere ryabereyeho. Icyo gihe yishyura 8,319 by'amafaranga y'u Rwanda. Iyi modoka zakorewe gutwara abantu zitarengeje uburemere bwa tone 3 n'igice kandi zifite imyanya itarenga 8 yo kwicaramo hatabaremo umwanya wa shoferi, zo zishyura 34,000 n'amafaranga 940. Mu gihe ikinyabiziga kitabonye icyemezo gisubirayo nyuma y'ibyumweru 2, nyiracyo akishyura 17,000 n'amafaranga 470. Imodoka itwara abantu bava ku 9 kuzamuka ariko itarengeje 18 hatabaremo shoferi, yitwara imizigo irengeje tone 1 n'igice ariko itarenze tone 3 n'igice, hamwe n'itwara imizigo iri hejuru ya tone 3 n'igice ariko itarengeje tone 5, yishyura 51,000 n'amafaranga 578. Iyisubiye gukosoza inenge za mbere yishyura 25,789. Ibi ni kimwe no ku modoka itwara abantu barenze 18 kuzamura ariko itarengeje 30 hatabarimo shoferi, yitwara imizigo iri hejuru ya tone 5 ariko itarengeje tone 7, yitwara abantu barengeje 30 n'itwara imizigo irengeje tone 7. Ibindi binyabiziga bikoresha moteri bikora mu mirimo itandukanye byo byishyura 49,000 n'amafaranga 918. Byajya gukosoza bikishyura 24,000 n'amafaranga 957. Aya mafaranga nayo gusuzumisha imyotsi. Gusuzumisha ubuziranenge bw'ibinyabiziga byo byakomeje kwishyurwa nk'uko bisanzwe. Mu 2011 nibwo u Rwanda rwashyizeho ingamba zigamije kureba uburyo igihugu cyarushaho kugira ubukungu bushingiye ku kurengera ibidukikije. Ni icyemezo kigomba kugira mu 2050, kikaba gikubiyemo ingingo zitandukanye zifasha igihugu kurengera ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Kuva muri uwo mwaka 2011 kugera ubu, byinshi mu byakozwe kugira ngo ibidukikije bibungwabungwe birimo nko kugabanya umubare w'abakoresha ibicanwa byangiza ikirere, aho hashyizweho uburyo bwo gutekesha gaze n'ibindi. Nubwo hari ibyagezweho, ariko urugendo ruracyari rurerure kugira ngo ibidukikije bibungwabungwe uko bikwiye. Ibi byatumye ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije rema cyemeza kuvugurura ingamba zo kurengera ibidukikije no gusaba buri muturarwanda kugira uruhare mu kubibungabunga